kugeza ku kibuga kandi agatandatu icyenda ikaguruka ikorera byose ikirere ikagitema ikubita agashyi wayumvire guteta ipepera kakajipo nyijyana mu ijuru rito mba nayiseguye biro songe dukunda ibirimo kavorime karimido mba nayifungiye shinyo nanashyize wakarido yumva turi paradizo ikorakora ingingo vitamine d'ibiri yo ngenda nyitera imisingo nyihakarabo mukibo banifatishwa uduferi nayigasaza imigeri wumve kumbera umugeni nubwo numva nari redi banifatishwa uduferi nayigasaza imigeri wumve kumbera umugeni nubwo numva nari redi Indege umwana nkorera agashonga abona ko ari incege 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 She looks good like coming BTC Beteri kezi romanseze rubu padiri Atanga shongu wavugiye Mrs. B Akora ngora titaye kuri CCTV Crop top ngabo n'umubiri hita ndoba Hagiye kugwa imvura nimusaba icumbi Noah Ihangane mu nebwe taro sangiye n'ingona Nzabimariramo nzabibagiza Bogota Hii no speed fit ubudasa Sinakora agisida hano mfite umutaka Fite pepa na penu bimenye ni wahava Nano mkesha gubutaha ninjye uzasabwa Indege umwana nkorera agashonga abona ko ari incege Indege umwana nkorera agashonga abona ko ari incege Indege umwana nkorera agashonga abona ko ari incege Indege umwana nkorera agashonga abona ko ari incege